Mwiriwe neza mwese. Ngira ngo ibitumye duteraniye aha birumvikana. Uyu munsi abamaze kurahira baturondoreye batubwiye amazina yabo. Ari Damien Murwanashyaka, ari Colonel Claudien Bizimungu, Armand Zingiro, Antoine Kajangwe, James Wizeye, CP Theos Badege, Judith Mbabazi, mugejeje indahiro si kuri twe gusa twicaye hano, ni ku gihugu cyose, ni Abanyarwanda. Ni ngombwa rero ko musobanukirwa neza uburemere bw'izo ndahiro. Si ubwa mbere, habaye inshuro nyinshi tugize umuhango nk'uyu nguyu. Hari abagiye basohoza neza inshingano zabo mu bihe bitandukanye, ariko hari n'abandi bitagenda neza kenshi, nabwo ntibagere ku nshingano nk'uko byari bikwiye, ntibazuzuze. Akenshi itandukaniro riterwa cyangwa se ntiriterwa n'ubushobozi cyangwa umuhate gusa. Ahanini biterwa no gusobanukirwa neza inshingano izo arizo. Bakanazireba mu buryo bw'igihugu kurusha kubireba mu buryo bwabo gusa nk'abantu burimo ku giti cye. Iyo birebera mu ndorerwamo y'igihugu cyose, ngira ngo birushaho kumvikana n'ubushobozi bufite bukoreshwa neza. Kuba umuyobozi muri izi nzego za leta, mbere na mbere ni ugukorera abaturage no guharanira imibereho yabo myiza. Buri wese muri mwe ubu ashyizwe muri uyu mwanya w'izi nshingano kuko hari ubushobozi yifitemo cyangwa yerekanye, abantu bamubonyemo aho yari asanzwe akorera. Ariko mujye munibaza muri ibyo byose, kuba rimwe bavuye mu Banyarwanda bose benshi bashobora kuba nabo bakora nk'ibyo mukora. Icyo gihe ugeze ku mirimo ushinzwe, ibyo iyo byibukije bituma wagira uruhare rwawe rugaragara. Imikorere mibi izana ibibazo byinshi bikomeye. Ntabwo abagize imikorere mibi bo bibageraho, ingaruka zabyo zibageraho abandi abaturage byarabagezeho kera. Batangiye gusa nk'aho babyishyura kandi atari bo babiteye.
ikindi cyangombwa ni uko abayobozi kenshi batajya bireba gusa bakumva ko ari bo. Mu by'ukuri abayobozi ubundi baza nyuma, ntabwo baza mbere, mu nyungu ziva mu bikorwa byiza bibageraho, ariko bikwiye kubageraho nyuma. Abaturage nibo bikwiye kuba bigeraho mbere. Akenshi rero hari ubwo bigaragara abantu bamwe bashyize imbere inyungu zabo, harimo kwibona ndetse bisa n'ibigiye kuba akamenyero. Abenshi babishyiramo n'ubwirasi bakibagirwa ko ari igihugu dukorera, atari ipiganwa ry'umuntu n'undi. Iteka hagomba kuba inyungu z'igihugu zishyizwe imbere, maze iyo ukoreye neza igihugu, mu by'ukuri ntabwo inyungu zigera ku bandi gusa zikagusiga, nawe uba uri mu babyungukiramo. Ibyiza rero ni uko abantu bakwiye kubibona batyo. Ariko mujya mwibuka kenshi iki gihugu aho cyari kigeze mu myaka yacu, mu mateka yacu, mu myaka y'inyuma. Iki gihugu aho cyari kigeze, hanyuma abarwaniye no kugikiza bakakibohora, sinzi niba abantu benshi batekereza niba ko abagize urwo ruhare bitekerezaga cyangwa batekerezaga igihugu. Iyo biba batekerezaga gusa inyungu zabo, ntaho igihugu cyajyaga kugera na busa. Kandi murabizi ko icyo gihe nta n'inyungu zari zihari. Bavuga ko abantu barwanira inyungu, nta mushahara, nta kintu cyari kiriho, ahubwo icyo abantu babaga batekereza ni uko habaga harimo no gutakaza ubuzima. Wowe umuntu wabona ko akora ibikorwa yitanze akarinda yatakaza n'ubuzima, ariko gukorera igihugu kuri uru rwego aho tugeze, ubwo bwitange ubugereranyije ntabwo wari ukwiye kuba butunanira. Umuntu agiye abitekereza neza. Ntabwo ari imirimo idusaba gutanga ubuzima bwacu. Uzi ngo ugiye ku rugamba, ariko nta nubwo uzi kuri butahe amahoro, ushobora gutakaza ubuzima. Ariko aha murabyumva, ibyo dukora buri munsi, ukora ibyo ukora uzi ngo uri butahe mu rugo aho uba uri hose uri muzima. Ayo mateka rero kuki abantu yibagirwa, yari akwiye kuba tuyobora mu bikorwa byacu bya buri gihe. Iyo uhuye n'ibibazo ku kazi, hari uburyo bwo kubikemura iyo ubishaka. Ukorana n'abandi, hari abuyobora, hari ab'izindi nzego,
ntabwo ikibazo ubundi nta kibazo gikwiye kuba kitunanira, n'ikitunaniye tuba twumva impamvu, uragicumbikisha ugashaka amikoro, ugashaka uburyo ukabwubaka kugira ngo noneho usubire inyuma ukemure cya kibazo. Ariko byose bikunda ari uko abantu bumva neza aho inshingano ziva n'aho zigarukira. Mu gihe rero muhora mwibuka ko muri izi nzego dukoreramo twese, dukorera igihugu, intego ni imwe. Ujye wibuka ko uri kumwe n'abandi. Iyo ukoze neza bikugirira inyungu, bigira inyungu ku bandi, bigira inyungu ku gihugu. Iyo ukoze nabi, ari ukora nabi yarakurikiye inyungu ze ku giti cye, ariko bigira ingaruka ku bandi, bigira ingaruka mbi ku gihugu. Ibyo mujye mwibuka kubitandukanya. Ubundi nta gikwiye kuba kitunanira, ariko hari ikintu duhora tunanirwa nacyo cy'umuco. Umuco ugira kumva, ugira gushaka, ugira gukosora bitagenda neza. Abantu benshi bagira ibibazo n'aho bihera. Naho impinduka zo nk'izi, ahubwo ndetse ubundi birashoboka ko zajya ziba mu gihe gitoya cyane kurusha ubu. Abantu bashobora kwibwira ngo ariko ba minisitiri bahindutse vuba. Yes, bahindutse vuba, ariko jya wibaza impamvu ni iki. Impamvu iroroshye. Abashinzwe kuyobora igihugu cyangwa abashinzwe kuyobora abo bantu cyangwa ababashyiraho, iyo batameze nk'abo bahindurwa cyangwa abandi bagerwaho n'ibindi bitari byiza, habaho kwihangana. Abantu bakihangana, ukihanganira umuntu ukamusubiramo. Hari indwara iba mu bantu, wenda ahandi bambwiye ko iyo ndwara sinzi niba itaba ahandi, ariko wicarana n'umuntu, umuyobozi uzi ngo afite kumva, inshingano arazumva rwose, asobanukiwe ibintu byose. Mukicara, dore aha ngaha niho tugirira inama za guverinoma, tukajya umugambi uvuga ngo tugiye gukora iki, ndetse umuntu akabigiramo uruhare, agatanga igitekerezo, buri wese agatanga ibitekerezo, tukabyemeza, tugende. Ibyangombwa byose bihari. Hashira byagombaga gutwara wenda amezi 6 kuba twakoze ibyo twakoraga. Hashira amezi 5 habaho no kwibutsa ngo ariko tugeze he kuri bya bindi, ugasanga n'uwagombaga kubikora ntazi aho tugeze. Iyo ndwara rero yo irakabije kenshi, ariko habaho kwihangana ku bayobora ibyo bikorwa, abayobora abantu. Ubwa mbere babyihorera, ukabona ko nyine ari intege nke z'umuntu yagize, amakosa. Abantu bakora amakosa, birashoboka. Bwa kabiri
ikosa rimwe rikongera rikaba nk'iryo byabaye ubushize, kongera utari kosa habaye iki ubushize ko twari twabikosoye byagenze gute? Ubwo nabwo wenda ukamwihorera. Iyo bibaye ubwa gatatu ndetse rimwe biba bwa kane, haba hari ikibazo gikomeye. Icyo gihe rero niho abantu bagomba gufata ibyemezo. Hari abashobora kubireka gutyo uko biba, bigakomeza gutyo bikaba umuco. Umuco hari aho tuwuzi cyangwa natwe uhora ushaka kutuzamo ariko turawurwanya. Ubwo rero kwihangana hari ubwo bigarukira aho ngaho, ukagerageza. Ba Banyarwanda bandi navugaga nabo tuzi bashobora gukora nk'ibyo dukora hano, urongera ukabashakamo ukareba undi wazana bagatwara igihe mbere y'uko imico mizima imunanira. Ariko hari abakunda bikagenda neza uko bikwiye. Ibyo ni byiza, turabishimira iteka. Ndagira ngo rero mbabwire maze kurahira hano, ujye mwibuka uburemere bw'iyo ndahiro, mwibuke ko bijyanye n'uburemere bw'ibyo tugomba gukorera igihugu cyacu, kandi ibyo dukorera igihugu cyacu natwe tuba tubitezaho byinshi, kuko ibivamo bizima natwe bitugeraho. Ubwo byari ukwibutsa gusa, ndabizi ko mubizi, ariko ibishuko biba byinshi abantu bakibagirwa vuba. Nibura mujye mwibuka mutari ko twarabiganiriye. Hari ubwo bikugarura, iyo wibutse bikugarura ku murongo, ukareka gukora ibikwiye kuba bidakorwa. Naho ibindi mbifurije imirimo myiza, ni imirimo ishoboka. Nta gitangaza rwose kiri muri ibi bintu dukora cyangwa mwarahiye uyu munsi. Ni ubuzima busanzwe. Iyo ushatse kubigira ubuzima busanzwe kandi bwiza, birakunda. Iyo ushatse kubivanga rero ugashyiramo ibindi bidakwiye, nabyo bigira ubuzima bugufi kenshi. Mugire umunsi mwiza, mugire imirimo myiza, muhorane amahoro y'Imana. Murakoze.